Yesu ashimwe cyane nshuti bavandimwe nongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nukuri n'umunezero mwinshi kubona ubu butumwa bugiye gusohoka. Birababaza cyane iyo ukoze igikorwa runaka kikarangira neza ariko cyajya gusohoka ugasanga cyose kiguye mu mazi. Birababaza ubutumwa tubusubiye mu bwa kabiri kwari twasoje bwari gusohoka nko masaha saba z'amanywa bwari kuba bumaze kugera kuri YouTube ariko ntago byakunze bigiye muri montage bihita birapfa completely. Virus yateye memory card ibintu birapfa ubiba ngombwa ko tubusubiramo. Turashima Imana ko Satani ahora arwana ariko nta na rimwe yabaye umuneshi. Umwami wacu ahabwa icyubahiro cyinshi, niwe dushima iteka ryose kandi niwe tuzakomeza kwamamaza iteka ryose. Mana ndagushima cyane kandi cyane ku butumwa busohotse. Izina rya rihabwa icyubahiro, ndahamya ndashidikanya na gatoko haraho buri bukora umwanzi, niyo mpamvu yaburwanyije mu buryo bwose bushoboka. Hari icyo buri bufashe abari bubukurikire, niyo mpamvu umwanzi yarwanye mu buryo bwose bushoboka. Yaratsinzwe, icyubahiro, ikuzo, guhimbazwa no kuratwa bikomeze bibi byawe Umwami Yesu uyu munsi ndetse n'iteka ryose. Mwuka wera w'Imana, fata kontrole ya buri kimwe cyose, uganiriza ubwoko bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe, nitwa Patrick Kamanzi. Birashoboka ko ari ubwa mbere ukurikiye ubutumwa kuri iyi channel ya Les Deux Ouvriers. Icano ifite mission yo kunyuzaho ubutumwa bw'Imana bukangura isi, ndetse bavandimwe mission dufite niyo kujya gushaka intama zazimiye. Dora tubibabwira umunsi ku wundi kandi tuzakomeza tubibabwire kuzana intama zazimiye iburyo n'ibumoso, ndetse no gukangura isi ku bijyanye n'ibihe turimo kuko umukwe n'umugeni turi hafi guhura. Wabonye titre ivuga ngo gahunda y'amasengesho y'iminsi irindwi, ni gute wava mu kivunge ukihererana na Yesu? Tumaze iminsi tubabwira ko dufite amasengesho yihariye y'iminsi irindwi guhera ku itariki 28. Ni iminsi ibiri isigaye gusa, 28, 29 na 30 z'uku kwezi. Duhite twinjira mu minsi ine ibanza y'ukwezi kwa 12, tariki ya mbere, 2, 3 kugeza tariki 4, byose hamwe izaba ari iminsi irindwi turi ku birenge by'Umukiza. Mu kwezi kwa mbere guhera tariki 6 kugeza kuri tariki 16, tuzaba dufite andi masengesho yo gusenga no guhamagara Imana kugira ngo uriya mwaka wa 2025 isi yose ihanze amaso, twebwe abana b'Imana tuzabe turi mu cyerekezo cy'Imana. Apana icyerekezo cy'isi, apana ibikangisho bya Satani arimo kutwereka ati umwaka wa 2025 uzaba gutya na gutya, injyana muntu n'ibiki. Ibyo birabareba, twe twarababwiye tuti ibanga ryacu ni ku mavi, ibintu by'ubwoba ni by'abana, ni by'abapagani, ni by'abakristo batizera Umwami Yesu, kuko ari abakristo ku izina batizera Umwami Yesu. Twebwe njyewe namwe bavandimwe, ibanga ni ku mavi, ntagari ubwoba, n'ibyo turebesha amaso iburyo n'ibumoso. Ayo masengesho tuzayababwiraho neza tuyegereje ayo uyu munsi tugiye kubabwira, kuko dusigaje iminsi ibiri, niyo mpamvu tugiye kubabwira aya masengesho. Ni gute wava mu kivunge ukihererana na Yesu? Ni ikintu gikomeye cyane bavandimwe. Aya ni amasengesho azagufasha kuva mu rwego ujye mu rundi, azagufasha gusobanukirwa ni gute wava mu kivunge. Yesu akeneye abakristo, akeneye abigishwa ba Yesu bagomba kuva mu kivunge, bagasenga batari kumwe na pasiteri, bakiriza batari kumwe na pasiteri, bagasoma ijambo batari kumwe na pasiteri, nukuvuga ko bagakorera Imana hatari ijisho rya pasiteri cyangwa bishop cyangwa apotre cyangwa profete ririmo kubareba, ahubwo ari abantu basobanukiwe akamaro n'agaciro kadasanzwe
koko matana na Kristo. Niyo mpamvu bavandimwe amasengesho y'iminsi irindwi duhamya tudashidikanya na gato ko Imana izayabamo. Wowe uzayabamo iminsi yose, Satani ntakuriganye, uzavanamo inyungu nyinshi cyane. Temi y'amasengesho yo izabivuga iki? Iravuga ngo va mu kivunge wihererane na Yesu. Umutima urashaka ariko umubiri ufite intege nke. Bamaso utagwa mu moshya ni jambo maze iminsi ndimo kuvugaho. Bavandimwe, iyi ni teme irimo ibintu bitatu, irimo imitwe itatu, irimo amatema atatu. Va mu kivunge wihererane na Yesu. Iminsi ibiri ya mbere niyo teme tuzaba turimo kuganiraho. Umutima urashaka ariko umubiri ufite intege nke, iminsi ibiri ikurikira. Bamaso utagwa mu moshya ni iminsi yindi ibiri ikurikira. Nuko wako tuzaba turi ku munsi wa gatanu n'uwa gatandatu. Ku munsi wa karindwi na ufite umwihariko wawo, reka tubiganireho mu magambo magufi. Imirongo tuzifashisha muri aya masengesho ejo nayivuzeho, ndetse hari n'indi ndi bubabwire turi bwongereho. Mariko 14 umurongo wa 32 kugeza kuri 40, Luka ibice 22 39 kugeza 46, ndetse na Yohana ibice 18 umurongo wa mbere. Tuzibanda ku nkuru zitandukanye kuko buri munsi tuzaba dufite amasengesho, ariko hari n'inyigisho zijyanye na buri tema. Muvandimwe, wowe wifuza kubana natwe, urebe gusa link ya WhatsApp iraho kuma message, ni link ya masengesho y'iminsi irindwi. Ukande mu gusuraza kwisangana kanya kugumya no guhumura, urawa wisanze muri urwo rubuga rw'amasengesho. Niba uri muri rumwe mu mbuga za Les Douze Ouvriers, kuko dufite imbuga za WhatsApp esheshatu n'imwe ya Telegram, ndetse hari urubuga rumwe rumaze kuzura rufite 2025, nta wundi ushobora kwinjiramo, ariko izindi tuzajya dutanga link y'izindi kuko zo ziracyarimo imyanya. Noneho bavandimwe, niba uri muri imwe muri ayo matsi muri ayo ma group ya WhatsApp, ntuje muri ingi ya masengesho, kuko kuri ayo ma group hose tuzanyuzaho link ya masengesho ku buryo nta kintu uzahomba na kimwe. Ahanga hahinjire gusa uwa niba ari ubwa mbere ugiye kwinjira muri group ya Les Douze Ouvriers, iyi ni y'umwihariko, ni y'amasengesho, ni y'amasengesho. Ukandemo uraza kwisanga, asigaye tuzabane muri iyi minsi irindwi y'ubutsinzi mu izina rya Yesu Kristo. Tuzaba twiga mu nyigisho tuzahabwa, hazaba harimo reference cyangwa se inkuru cyangwa se amateka tugenderaho y'abatubanzirije. Tuzaba tureba Eliya ahura na Elisa, muribuka makuru ya Eliya na Elisa. Tuzaba twitwaje twirefera ku murongo wa 19 cyangwa ku bice 19, sorry, abami ba mbere ibice 19, yego abami ba mbere ibice 19 guhera ku murongo wa 19 kugera kuri 20, n'abami ba kabiri ibice 2 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 19. Elisa yahuye na Eliya mu bihe bikomeye. Eliya ubwo yari amaze kwihisha afi ari mu kaga gakomeye, azi ko ari we muhanuzi umusigaye w'ukuri. Imana iraseka cyane ati nibi iki 2007 bitarapfukamira abayari. Mu bice bya 20 aho tubona Elisa ahuye na Eliya atangira kumukorera. Noneho tugeze mu bice mu bami babiri ibice 2, Eliya azamuka mu ijuru, Elisa aguma aho ngaho. Tekereza nawe situation yari arimo muri ako kanya, wari urugero rwe yari amaze kugenda. Niki umukristo ashobora gukora mu bihe nk'ibyo? Isi iri imbere, nicyo kintu duteze. Aho abo tuzaba twiringiye, ibyo tuzaba twiringiye, igitondo kimwe tuzangatsanga turi twenyine. Bitagishobotse ko bariya turwana nabo, bitagishobotse ko duterana na bene data, bitagishobotse ko apotre, profete, bishop, pasteur bidashoboka ko muhura yaba ku murongo yaba face to face, bidashoboka. Icyo gihe uzabigenza gute? Ibanga riri hano. Amen. Tuzareba inkuru ya Yohana ari mu kirwa cy'Ipatimo, igice cya mbere ku murongo wa 9 kugeza kuri 11. Bavandimwe, Yohana ari mu kirwa cya Patimo,
intumwa zari zimaze kwicwa mu buryo bukomeye we bananiwe kumwica bamujugunyayo wenyine ni mana ye. Haleluya. Ahavana ubutumwa bukomeye uyu munsi ufitiye akamaro isi yose. Birashoboka ko we nange gitondo kimwe twakwisanga muri situation nk'iya Yohana tuzabyitwara mu gute. Birashoboka. Birashoboka rwose igitondo kimwe bikakubaho cyangwa bikambaho tuzitwara gute. Aya ni amasengesho umuvandimwe azakuvana mu rwego n'inyigisho zirimo azakuvana mu rwego rwo kuba umukristo usanzwe ubu umukristo udasanzwe umukristo uzandika amateka umukristo uzahindura amateka umukristo uzafasha benshi kuberekeza mu cyerekezo cy'Imana. Filipo nyuma yitotezwa ry'intumwa aho turi mu byakozwe n'intumwa ibice 8 yaje kwisanga ahantu atatekerezaga igitondo kimwe bari baguwe neza mu itorero ry'i Yerusalemu itotezwa riraza mu byakozwe n'umwe ibice 7 Stefano aricwa itotezwa rikomeye ryaduka intumwa ziratatana abasigara i Yerusalemu abigishwa benshi umwaci w'umuso ndi buryo Filipo aza kwisanga i Samaria rya jambo Yesu yavuze mu muri Matayo ibice 28 mugende mubwirize ubutumwa amahanga yose no muri Mariko 16 muheri i Yerusalemu Yudaya ni Samaria no kugera ku mpera y'isi uwo burasohoye Filipo yisanga i Samaria kubera ko yari yomatanye na Kristo ahazana umunezero utigeze ubaho iryo nibanga ry'abana b'Imana bumatanye n'umwami Yesu iyi nyigisho irakomeye cyane haleluya izaba iryoshye bavandimwe tuzireba indi nkuru abamaleki batwika isikuragi Dawida dahari Samuel wa mbere ibice 30 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 8 ariko reka ncekinge neza niba aho hantu ntahibeshyeho ariko ndakeka ko ariho ariko mwihangane gato ya juste ndebe niba na ibice yego ndahageze Samuel wa mbere yego ibice 30 Imana ihabwe cyubahiro bavandimwe iyi nkuru Dawidi bavuye iyo muri misiyo bari barimo bagarutse aho ngaho mu cyaro kiwabo basanga umuriro uragurumana abakobwa batwaye abagore babatwaye iminyago ibyabo byose babitwaye basiga banatwitse isikuragi umuriro ucumba ngo abantu bararakaye bagira umujinya mwinshi ku buryo barebye Dawidi hafi kumurya hafi kumwica Dawidi yisanga wenyine abo yarazi ko ari inshuti abo yarazi ko ware ibyegera bye pyu bose baramuhinduka ariko yikomereza ku mana ye hahandi usigaye wenyine nta wundi nta kindi wiringiye hanga amaso Uwiteka ibi ni ibintu tuzaganiraho mu buryo bwimbitse kuri uwo munsi Imana ihabwa icyubahiro ku munsi wa mbere n'uwa kabiri itariki 28 kugeza kuri 29 tuzaba turi kuri tema ivuga va mu kivunge wiherere na Yesu ku munsi wa kabiri umunsi wa gatatu n'uwa kane tariki 30 z'ukwezi kwa 11 kugeza tariki ya mbere y'ukwezi kwa 12 tuzaba turi kuri tema ivuga ngo umutima urashaka ariko umubiri ufite intege nke twabivuzeho noneho tuzabivuga mu buryo burambuye ku buryo uzasobanukirwa ibintu bikomeye amabanga y'ubwami azaguhishurirwa kubw'ubuntu bw'Imana umunsi wa gatanu n'uwa gatandatu tariki 2 kugera kuri tariki 3 tuzaba turi kuri tema iryoshye cyane bamaso utagwa mu moshya ibi nabyo twabibabwiyeho Yesu ari Getsemane bwa mbere agarutse agiye gusenga wenyine agarutse asanga barasinziriye intumwa agarutse bwa kabiri intumwa zirasinziriye ntimushobora kuba maso n'isaha imwe gusa byari ibintu bikomeye noneho arangije abasaba ikintu gikomeye ati mube maso mutagwa mu moshya kuba maso kwitandukanya n'ibi bintu byose birimo kurangaza isi tuzabiganiraho mu buryo bwimbitse uzasobanukirwa byinshi umunsi wa karindwi ari nawo munsi wa nyuma ku itariki 4 z'ukwezi kwa 12 tuzaba kuri tema ikomeye imbaraga n'ubutsinzi tubonera mu igahoro ryera haleluya imbaraga n'ubutsinzi tubonera mu igahoro ryera
tuzabiganira uzasobanukirwa agaciro akamaro imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi utatekerezaga byihishe muri rya gaburo ujyufata buri munsi bikenshi muri mwitorero no mwidini usengeramo ariko bitandukanye n'iby'idini nkuko ijambo ry'Imana ribitubwira uzasobanukirwa byinshi kuva uyu munsi kugeza usoje ubuzima bwawe hano ku isi nta munsi nse okay nta gihe uzajya kure yigaburo ryera kandi uzaharanira kurifata uko bikwiriye kuko izi mbaraga zirimo zigira umumaro iyo urifashe uko bikwiriye. Matayo 26 uhereye ku murongo wa 26 ugeza kuri 30 tuzifashisha iyo mirongo. Mariko ibice 14 guhera ku murongo wa 22 kugeza kuri 26 tuzifashisha iyo murongo. Luka ibice 22 guhera ku murongo wa 14 kugeza kuri 20 tuzifashisha uyu murongo. Abikorinto wa mbere ibice 11 guhera ku murongo wa 23 kugeza kuri 26 nacyo ni igice tuzifashisha muri aya masengesho. Yesu abaha umugisha mwinshi cyane utagabanyije bakunzi ba Yesu. Umuntu wese yumva umwuka yumva ahamanya n'umwuka umurimo ko agomba kubana natwe muri aya masengesho, uhawe ikaze no gukanda hariya mukusa muri link ubundi ukisangamo tukazamara iminsi 7 ku birenge by'Umukiza. Yesu aguha umugisha. Turi mu bihe bidasanzwe byo gushaka Imana, byo gusenga tutisengesheje. Haleluya, ni karibu. Yesu aba umugisha. Mwuka wera w'Imana manukira umuntu wese wakurikiye ubutumwa, uwo uri bugenderere akumva muhamanya, ahawe ikaze kuri uru rubuga, ahawe ikaze muri aya masengesho mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Imana nziza, icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Tuzateranira mu buryo bwa Google Meet, turimo kugerageza Zoom nibikunda. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu wa umugisha, ndabakunda. Je vous